Yesu cyangwa Yesu Kristo ni umuyahudi wavutse ku ngoma y'umwami Herode Antipas. Avuka mu gihe ubwoko bw'abayahudi bwari bukandamijwe bwifuza umuntu wabubohora ingoyi y'Abaroma. Yavukiye mu kiraro cy'amatungo mu muryango wa Yosefu w'umubaji wari utuye i Nazareti, ahantu horoheje cyane Abaroma, Abayahudi n'uwo ari we wese atatekerezaga ko havukira Umucunguzi. Amakuru y'ubugimbi bwe ntabwo azwi. Yatangiye kugaragara afite imyaka 30. Yavutse ari Umuyahudi, akurira mu muco wa Kiyahudi, akomeza kuwubaha no kuwukurikiza ijana ku ijana. Nta gitekerezo cyo gushinga ideni yigeze agira. Nta mutungo cyangwa ikindi kintu cy'umwihariko kidasanzwe yari afite. Yiseguraga ibuye. Atangiye kwigisha nibwo yigaragaje ko ari umunyabwenge n'inyangamugayo kandi adatinya kuvugisha ukuri. Abanditsi, abahanga n'abayobozi b'Abayahudi baramutangarira, batangira kumutinya no guhungabanywa n'inyigisho ze, kuko hari aho yavugaga ko umubonye ababonye Imana yamutumye. Uwo Munyanazareti wigishaga urukundo yaje kwicwa ate? Byagenze bite kugira ngo ajyanwe mu nkiko? Ni bande bamushinje? Ese icyaha yakoze ni ikihe? Inyigisho ze z'ibanze zabaye izo gusubiza agaciro abari barakambuwe, baba bagabo cyangwa abagore. Arambika ibiganza bye ku babembe batinywaga arabakiza, asangira n'abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha, yegera abantu bari barashyizwe mu kato, abari baraboshywe n'indwara n'agahinda, arabakiza abasubiza agaciro mu miryango yabo. Kutikunda, guca bugufi, gusangira, kwakirana, nibyo yashyize imbere mu myigishirize ye. Ushaka kumukurikira cyangwa kuba umwigishwa we, yagombaga kubanza kugurisha no kureka umutungo we maze akabona kumukurikira. Itegeko rya mbere yatanze riruta ayandi yose ni ugukunda Imana n'ubwenge bwose n'umutima wose no gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Yibukije abantu bose ko ari umuryango umwe. Kuri we, uvuze ko akunda Imana ntakunde mugenzi we, uwo ni umubeshyi. Umuntu navuga ati nkunda Imana maze akanga mwene se, aba ari umunyabinyoma, kuko udakunda mwene se yabonye atabasha gukunda Imana atabonye. Ibi tubisanga muri Bibiliya mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana mu gice cya 4:20. Ukwambuye ikoti ryawe, umurekere n'ishati yawe, ugukubise urushyi ku musaya, umuhindukiririze n'uwundi. Ibi nabyo tubisanga muri Matayo 5:39. Abayobozi b'idini ry'Abayahudi n'Abaroma bagize ubwoba bwinshi cyane. Ibi babiterwaga n'uko babonaga abantu benshi basunikana bajya kumva inyigisho n'imbwirwaruhame yatangaga. Abakene, abarwayi, abarengana, abapagani n'abanyamahanga bamwiyumvisemo. Abayobozi b'Abayahudi bagira impungenge, batangira kuvuga ko arwaye mu mutwe ndetse ko afite umudayimoni muri we, kandi ari umuhanuzi w'ibinyoma wica amategeko y'Abayahudi agateza n'umutekano muke mu gihugu. Yamaganye ibikorwa n'imyifatire y'abayobozi b'idini ry'Abayahudi, yamagana imyitwarire itari yo y'amategeko yabo, ahinyura n'imyigishirize yabo kuko ibyo bigishaga atari byo bakoraga. Abasaba guhindura no kwikosora. Yareruye ababwira ko ijambo ry'Imana barihinduye ubusa kugira ngo bakomeze imigenzo yabo. Yabise indyarya, abibutsa amagambo umuhanuzi Yesaya yavuze agira ati, abantu bashimisha Imana ku minwa gusa ariko imitima yabo ikaba kure yayo. Aya magambo yarabarakaje cyane. Yesu yongeye kuyabasubiriramo agira ati, muzabona ishyano banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe, mwa barandasi, mwa bapfumwe b'impumyi, mukinga imiryango y'ubwami bwo mu ijuru ngo abantu batinjira, ari mu bwanyu ntimwinjira, n'abashaka kwinjira ntimubemerera, mwambuka inyanja n'ibihugu mujyanywe no guhindura umuntu umwe umuyoboke w'idini ryanyu, ariko iyo amaze guhindukirira idini ryanyu mutuma bukwiriye guhanirwa muri Gehinomu incuro ebyiri kubarusha. Muvuga muti, umuntu narahira urusengero ntacyo bitwaye, ariko nihagira urahira zahabu yo mu rusengero azaba agomba kubahiriza indahiro ye. Ikiruta ikindi ni ikihe? Ni zahabu cyangwa ni urusengero rwejeje iyo zahabu? Muravuga muti, niba umuntu arahiye igicaniro ntacyo bitwaye, ariko iyo arahiye ituro riri ku gicaniro aba agomba kubahiriza indahiro ye. Ikiruta ikindi ni ikihe? Ni ituro.
cyangwa ni igicaniro cyeza iryo turo mutanga icya 10 cya menta na aneto na kumino ariko mukirengagiza ibintu by'ingenzi byo mu mategeko ari by'ubutabera imbabazi n'ubudahemuka mu minini umubu ariko ingamiya mukayimira bunguri musukura inyuma y'igikombe n'isahani ariko imbere byuzuye ubwambuzi no kudashyira mu gaciro musa n'imva zisize ingwa zigaragara ko ari nziza inyuma ariko imbere zuzuye amagufa y'abapfuye n'undi mwanda w'uburyo bwose mwubaka ibituro by'abahanuzi mugataka inzu z'abakiranutsi maze mukavuga muti iyo tuba twarabayeho mu gihe cya ba sogokuruza nituba twarafatanyije nabo kumena amaraso y'abahanuzi uko niko mwihamye ubwanyu ko muri abana babisha abahanuzi mwanzokamwe mwa rubyaro rw'impirimo muzahunga muturubanza rwa Gehinomu niyo mpamvu ngiye kubatumaho abahanuzi n'abanyabwenge n'abigisha bamwe muri bo muzabica mu bamanike kandi bamwe muri bo muzabakubitira mu masinagogi yanyu mubatotereze muri buri mujyi wose bazajyamo aya magambo Yesu yavuze yakomerekeje cyane abayobozi b'idini ry'Abayahudi ari nayo mpamvu bamwikomye bashakisha imvano y'urupfu rwe uko byagenda kose yafashwe nijoro afatwa wenyine nubwo yari afite abayoboke urubanza rwe rutangira iryo joro yaciriwe urubanza n'inzego ebyiri urw'Abayahudi n'urw'Abaroma mu ijoro yafatiwemo yajyanywe imbere y'inteko y'urukiko rw'inama nkuru y'Abayahudi yari igizwe n'abantu 71 harimo abatambyi abafarisayo abasadukayo abanditsi n'abanyamategeko iyo nama yateranye igitaraganya kugira ngo irebe uko Yesu yakwicwa umutambyi mukuru Yosefu Kayifa n'uwo yasimbuye witwaga Eliyazari Ben Ana bombi bitabiriye iyo nama umutambyi mukuru yamubajije niba ari we Kristo umwana w'Imana Yesu yaramusubije ati wakabimenye ibi wabisanga muri Bibiliya mu gitabo cya Mariko igice cya 15 umurongo wa mbere umutambyi mukuru yahise ashishimura yicagaguriraho imyenda ye abaza abajyanama icyo batekereza bose basubiriza rimwe ko agomba kwicwa bamucira amacandwe mu maso bamukubita ibipfunsi abandi bamukubita inshyi muri iryo joro abayobozi b'idini ry'Abayahudi berekanye urwango rukomeye bari bafitiye Yesu kuko bari barishe amategeko menshi Abayuda bagenderagaho icyo gihe hari mu minsi yo kwitegura Pasika kandi mu muco wabo nta wacirwaga urubanza mu gihe nk'icyo ikindi ni uko muri urwo rubanza buri muntu ku giti cye yagombaga kumushinja icyaha ibi byatumye bose batera hejuru icyarimwe ko agomba kwicwa nyuma yajyanywe kwa guverineri w'umuroma witwaga Pontio Pilato wayoboraga agace k'Iyudaya kabereyemo ibyo byose ariko ibirego yarezwe mu ijoro imbere y'inama nkuru y'Abayahudi ntabwo ari byo yarezwe imbere y'urukiko rw'Abaroma yarezwe n'abatambyi ko agumura abaturage akababuza gutanga umusoro kandi akiyita umwami guverineri Pilato amaze kumwumva neza yabonye ko nta mpamvu ifatika yo kumwica yamwohereje ku mwami w'Abayuda Herode uyu Herode yanejejwe no kubona Yesu kuko yari yarahereye kera yumva inkuru ze ariko ataramuca iryera agahora yifuza kubona ikimenyetso akora ageze yakojejwe isoni baramunegura baramushinyagurira maze bamwambika umwenda ubengerana barongera bamusubiza kwa Pilato kugira ngo guverineri Pontio Pilato acubye uburakari bw'Abayahudi yasabye ko Yesu akubitwa inkoni nyuma yongera kugerageza kumuburanira no kuba yamukiza abaza Abayahudi bo bahitamo ko afungura hagati ya Yesu n'umwambuzi ruharwa Barabasi abatambyi kuko bari boheje abaturage ko bahitamo umwambuzi Barabasi barabyanze basaba ahubwo ko Yesu abambwa Barabasi akarekurwa iby'iki gitekerezo nabyo biboneka mu gice cya 23 cy'igitabo cya Luka nuko Pilato aca urubanza ngo icyo bashaka bagihabwe abahoro washyizwe mu nzu y'imbohe bamuhora ubugome n'ubwicanyi maze atanga Yesu ngo bamugirire uko bashaka Pilato abonye ko arushywa n'ubusa ahubwo ko bishobora no guteza umutekano muke yafashe amazi akarabira ibiganza imbere ya rubanda yikuraho umuzigo wo gucira urubanza uyu muziranenge aravuga ati amaraso y'uyu muntu ntambarweho ni akazi kanyu avuze atyo abantu bose baramusubiza bati amaraso yatubarweho twe n'abana bacu Yesu arabambwa Yesu yarabambwe
urwandiko rw'ikirego rwandikwa hejuru ye ngo uyu ni umwami w'Abayahudi. Yesu yabambwe Golgotha asobanurwa inyabihanga. Ibambwa rya Yesu ni imwe mu nkuru yamenyekanye cyane mu mateka y'isi. Yesu yari umuntu uzwi cyane kuko n'ibisambo bibiri byamanikanywe na we ku musaraba byari bimuzi. Kuri icyo gicamunsi isaha zibaye nk'esheshatu, haza ubwira kabiri mu gihugu cyose kugeza isaa cyenda. Izuba ntiryava, umwenda ukingiriza ahera cyane h'urusengero utabukamo kabiri. Yesu avuga ijwi rirenga ati, "Data, mu maboko yawe niho nshyize ubugingo bwanjye." Amaze kuvuga atyo, umwuka urahera. Yesu yarashinyaguriwe apfa urupfu rubi, azuka nyuma y'iminsi itatu. Uyu yahindutse amizero y'abantu boroheje n'abakomeye, imfubyi n'abapfakazi, abarwaye indwara zikira n'izidakira, abateshejwe agaciro, abakene, impunzi, imfungwa n'abarengana. Kuri we, icyaha ni ikintu cyose umuntu akorerwa kimutesha agaciro yahawe n'Imana. Abamwizera bahamya ko ibyiringiro bafite ari uko yazutse, kandi abantu benshi baracyakomeza kumutangarira. Umwe mu bakuru b'abasirikare b'Abaroma babonye ibyakorewe Yesu, yavuze adashidikanya ko yari umwana w'Imana. Umufaransa Napoleon Bonaparte mu mwaka w'1769 kugeza mu 1821 ari muri gereza yavuze ko nta muntu wagereranywa na Yesu. Umuhanga mu mitekereze Immanuel Kant yemeje ko ubuhanga bwa Yesu burenze ubw'abantu. James B. Elwin, Umunyamerika wa munani bivugwa ko wakandagiye ku kwezi, yavuze ko nta gitangaza gihari ku muntu wakandagiye ku kwezi, ahubwo ko igikomeye ari Imana yakandagiye ku isi mu mubiri wa Yesu Kristo. Nyuma y'imyaka 2000 ishize Yesu Kristo w'i Nazareti avutse, aracyavuga ati, "Dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura nzinjira iwe dusangire." Tubashimiye kuba mukurikirana ibiganiro byacu. Amahoro y'Imana abane namwe.